Reka muhe ikaze wo ukurikira ku Mugereka TV. Amahoro n'imigisha bibe kuri wowe. Wowe wakoze subscribe, ndagushimira. Wowe utarayikora, nicyo gihe ngo ukore subscribe, tujye tubana no mu bindi biganiro. Ngiye muri kumva, nitwa Franco. Amakuru kuri uno munsi ahari njya mwese muzi itsinda rya Vestine na Dorcas. Amakuru ari kuvugwa ko Vestine ashobora kuba yamaze gusezerana imbere y'amategeko. Nibyo cyangwa si byo? Nibyo tugiye kwinjiramo tukabiganira. Gusa mbere y'uko tubyinjiramo, ndakwibutsa gukora subscribe, ugatera comment, ugakanda like, ukanatubwira ukuntu ikiganiro uba wacyumvise, cyangwa se wowe ufite icyo twazaganiraho, cyo wifuza kuzamenya mu kiganiro gikurikiraho, ukakitwandikira muri comment, tukazajya iheraho mu kindi kiganiro gikurikiraho. Uyu Vestine biravugwa ko yamaze gusezerana mu mategeko, kandi nabyo ni nako biri. Ngira ngo abantu mukurikirana MI Empire, ikaba ariyo mu manager wabo, akaba anakora ibiganiro, mwese muramuzi, Irene Murindahabi, akaba yashyizeho video yerekana ukuntu umuhango wo kurahira wagenze, kandi koko wabona ko ari ibintu byiza. Gusa icyo wamenya kuri uno mugabo, ntabwo aba mu Rwanda, aba muri South Africa. Afite imyaka 42, niko amakuru ari kuvuga, kandi Vestine afite imyaka 22. Ubwo bivugwa ko, ubwo byumvikana ko uyu mugabo arusha Vestine imyaka 20, niko amakuru ari kugenda avuga. Gusa ibyo kuba basezeranye byo turabizi, twanabibonye twese. Gusa amakuru ndi kuguha ni amakuru tuba twagiye dushakisha, kandi tukabona ko ari amakuru twabaha anizewe. Uyu Vestine usanzwe uririmbana na Dorcas akaba agiye gushaka akiri umwana muto, afite imyaka 22. Ubwo ubu birumvikana n'ibintu by'imiziki birahita bigenda bicika intege, bigabanyuka. Gusa icyo wanamenya ni uko bano bakobwa bafite indirimbo mu minsi iri imbere igiye gusohoka. Gusa amakuru yo nayo mbafitiye ni uko Vestine yamaze gusezerana mu mategeko, hasigaye ubukwe. Iyi ni ibyo twakishimira. Gusa ikindi mwamenya ni uko ashatse umugabo umurusha imyaka myinshi. Gusa bivugwa ko uyu mugabo ashobora kuba ari umugwizatunga cyangwa se afite amafaranga. Andi makuru bugenda amenyekana turagenda tuyabaha. Icyo nakubwira ni ugukora subscribe, ugatera comment, ugakora like, ugasharinga, tugakomeza tugenda tubana mu bindi biganiro. Ciao ciao.